Ko Donald Trump ikintu kimwe buriya nsa nkaho ntangiye kumukundira ni kimwe. Abantu batangiye kubareka ko bamwibeshyeho. Ni ho hantu hambere buriya nakundiye Donald Trump kubera. Ahita babwira ati mwebwe mwanyibeshyeho. Kubi nahita akora uwo mwanya. Imirimo ya mbere agiye kubanza gukora mbere y'indi mirimo. Ntabwo ari ugushyira abantu mu myanya, biriya ntabwo ari imirimo kuri Donald Trump. Cyiza ko yanashyizemo n'abantu be. Ikintu cya mbere ku munsi we wa mbere w'akazi agomba gukora kirakomeye. Donald Trump ikintu cya mbere buhereho cya mbere, first of everything, arahita ahagarika. Yanyemeje ariko byanshimishije pe. Impamvu byanshimishije, Donald Trump ejo bundi ya deliverance speech avuga ngo nubwo visa zabo zose agiye kuzihagarika anabasubize. Iburiya ntawe ushobora kuba umukire utaba mu bicerega birimo abakene. Abakene nibo bantu ba mbere bagukiza vuba. Abakene nibo bantu ba mbere bagira imishinga batabasha gukora, bakayikubwira wowe uri umukire ukayikorera, wowe bakubwira imishinga ukayikora. So rero nta gihugu kugira ngo ukire ugomba kugira. Donald Trump we ku giti cye ejo bundi ndi kukubwira mu magambo mvuze, ntabwo nshaka kuzamvuga amagambo nk'ayanjye. Nshaka kuzanya mvuga mu magambo nk'aya Donald Trump. Rega tukeni nubwo turi kuvuga nawe ntibibagirwe gye ko ndi umusobanuzi. Yego. Gye ndi umusobanuzi. Ntabwo gye ndi umusesenguzi kurenza kuba ndi umusobanuzi. Nta nubwo mbari no gusesengura, mba ndi kuvuga view yuko gye numva ibintu. Ariko Donald Trump we ku giti cye baravuga ngo agiye kurwanya deep state. N'abantu ari kumbaza ngo amakuru ya deep state ari hehe. Ayo makuru bajya kuyabaza umuntu bita Bill Clinton, kuko Bill Clinton niwe tuvugana muri deep state. Bakajya kuyamubaza bakurikije ijambo ejo bundi yavuze ari gushyigikira Kamala Harris ku kintu cyavuze kuri Palestine na Gaza, ikintu yavuze kuri Gaza Strip Palestine, akavuga no kuri Israel, ikintu we yavuze ari kubyemeza ku myigaragambyo abantu babereye muri Amerika. So rero amakuru menshi Donald Trump we ku giti cye yamaze kwiyemerera ko bo gusobanukirwa no kumva n'ibintu bibiri bitandukanye. Kenny twese rega turumva, nanjye ejo bundi navuze kuri product yitwa iriya product ikora indege z'Abanyamerika y'Abafaransa Boeing. Muri Wikipedia yanditse ko ari umugabo w'Umunyamerika yanahembwe muri Amerika muri 1960 igihumbi magana cyenda na cumi na gatandatu ko yagiye iyo kampani yaremewe. Birasaba ko basubira muri Wikipedia nawe bakajya kureba uruganda rwitwa Toyota na Lexus rwarakozwe nande rukari rwa bande. Cyo kimwe nuko Wikipedia ihita ibahereza amakuru ikabwira ngo uruganda bwo ni ubwo ndi kuvuga urw'aba Japan bameze gutya na gutya. Ariko Donald Trump mu magambo yarabyivugiye avuga ko ari murakaza neza kutuntu n'utundi official, aho dutandukanye imyumvire ndetse n'imyakirire y'ibiriho ndetse n'ibyahozeho ku buzima busanzwe byinshi muzi ndetse n'ibyo mutazi. Ibyo byose bikozwe muri documentary muzamusanga hano iwacu kutuntu n'utundi official 2024. Murahasanga Peak Production cyo kimwe nuko muri buze kuhasanga n'abandi. Turi gushyigikira abadamu ndetse kugira tubashe kuba twabazamura impano zabo, nazo zirakenewe kugira tubashe kubyumva kimwe muri sosiyete y'uyu munsi. Dukeneye ko mudukurikira kuri channel yacu utuntu n'utundi official 2024, mukahasanga ibiganiro byegerano ndetse n'amadokumentaire. Mukore like, sub ndetse na share. Zereko umeze neza cyane basemo Peak Official tatwana almost ku munsi ni makuru atandukanye tujya tugezaho gatanu kuri gatanu muri mushya. Dukore subscribe rashana na comment tatwana mu nkuru zimeze neza cyane kumwe na Peak Peak the sound mwamenyereye kuri Peak Official no tujye kwa tuganira. Peak turakwakiriye. Bisanzwe abantu bose barabizi ko YouTube channel zose ni zacu Peak Official, A Dream TV, utuntu n'utundi. Nabwiye ko atari izo gusa, ahubwo we abantu bari kumbwira ngo bashaka kureba hari filime z'indundi nakoze ya mbere ya kabiri na gatatu zitwa Fear Woman, ziri kuri YouTube channel yitwa The Light of Africa. The Light of Africa. Hanyuma abantu bakeneye kureba filime mumbabarire pe, website yanyu yamaze kujyaho. Ugiye ubona bitari gukunda uzajya wandika kuri nimero zirimo aho munsi, ni y3@reba.rw. Yes. Pikirero twinjire mu biganiro byacu, twinjire mu mirongo migari ndagira ngo tuganire ku mpinduka cyangwa se ku bantu bashya Donald Trump ari kugenda ashyiraho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, cyane ko ibintu byose yabihinduye. Ngira ngo nawe wabibonye. Donald Trump ntabwo twamuganira ibintu byinshi, ariko turanamuganiraho bikeya. Ariko turi buganire bike bingana nk'uko ariko tugomba kumuganiraho.
Reka mwese nongere mbasuhuze kandi mbifuriza kubaho no kurama banzi banje bo ndabakunda cyane kubera ko buri munsi ari cyo mbigiraho. Mbaye nta nabafite nubwo natera imbere. Umuntu wambwiye ngo ndakwanga nabwira rwose wagize neza kunyanga. Kubera ko hari cyo bimfasha. Hanyuma abankunda namwe nyine Imana igikomeze batere inkunga ibahe n'umugisha. Hanyuma batankunda nabo bajye bakomeza kurushaho kuramba kugira ngo ndamuka nteye n'imbere bazabibone. Nzagira icyo mbereka ko hari icyahindutse rwa rwango rwabo naje kugeza runkoraho. Ariko abo ndabazi ni Anonymous n'abantu bakora ama email ari Anonymous then they write me direct. Anonymous n'ubwo n'abantu ni umuntu umwe mushobora kuba mufite ibyo muhuje gukora cyangwa babiri cyangwa batatu akaba afite impungenge yuko ushobora kumukura ku mugati agashaka abantu barimo ubuyimeri bwinshi bakaza iyo DM kukubwira ibintu byinshi ngo kugira ngo ube distracted. Ariko twebwe tuba dufite imitwe n'ubwonko buhagaze nk'umugongo w'umugongo w'akanyamasyo. Ntago tujya dukangwa n'amagambo abantu bavuga. Yego. So rero kuri Pick Official twongeye kubasuhuza ariko tunabifuriza kubaho no kuramba kandi Uwiteka abahe imigisha yose atanga mubeho neza. Nta muntu waje ubundi kuri isi kubabara nuko nyine dusituka akababaro katwisanze ariko nta kintu cyatuzanye kuberaho. Donald Trump, Donald Junior Trump, ubundi twa Donald Junior Trump. Ntago ari Junior Trump, ni umukire, ni umuherwe. Ni perezida w'igihugu gikomeye ku isi. Afite amahitamo ye akorana n'abandi bene mu kuyobora icyo gihugu cyabo natwe bakadukandamiza muri ubwo buryo bwabo bwo kugendera ku myumvire n'imyemerere yabo. Ariko Donald Trump ikintu kimwe buriya asa nkaho ntangiye kumukundira ni kimwe. Abantu batangiye kubereka ko bamwibeshyo. Niho hantu hambere buriya nakundiye Donald Trump kubera ahita ababwira ati mwebwe mwanyibeshyeho kubina ahita akora uwo mwanya. Imirimo ya mbere agiye kubanza gukora mbere y'indi mirimo ntago ari ugushyira abantu mu myanya, biriya ntago ari imirimo kuri Donald Trump. Cyiza ko yanashyizemo n'abantu benshi b'abana bayoboye ibyo bihugu harimo n'umwana wa Jefferson Kennedy, umwana wa Kennedy nawe arimo muri bariya abantu Donald Trump yahaye akazi. Robert F. Kennedy. Urumva ko yagize neza yagiye aho abantu bakiri abajene akazi kugira ngo babashe kubaka igihugu. The American First ejo bundi yahagaritse abantu bagera ku 300 bari bagiye kwinjira mu gihugu an immigrant badafite document basubira iwabo. Sibyo? Noneho Donald Trump iki ni ikintu yakoze gisekeje. Mu ikintu cya mbere ku munsi we wa mbere w'akazi agomba gukora kirakomeye. Nabwo nubwo uri umunyamakuru ntago kizi icyo tugiye kuganira ntago tukivugana umwanya muremure. Donald Trump ikintu cya mbere buhereho cya mbere first of everything arahita ahagarika yanyemeje ariko byanshimishije pe. Impamvu byanshimishije Donald Trump ejo bundi ya delivering the speech avuga ngo Abanyafurika, mufate amafaranga yanyu, ubukungu bw'ibihugu byanyu mukabizana hano iwacu, ntago tubishaka. Mujye mukorera iwanyu. Aravuga ati kugira ngo mbihereho, ndahera ku gihugu cya mbere cya Nigeria. Uri umudokiteri w'umunigeria, genda ujye iwanyu ugiye kuvura, hari abantu benshi bakeneye ubwo buvuzi bwawe, ubwo bumenyi ufite mu kuvura. Niba uri umukire wo muri Nigeria wiza gukorera muri Amerika ajya gukorera iwanyu agiye kuri nubwo visa zabo zose agiye kuzihagarika anabasubize iwabo. Na afite ubwene igihugu se cyupfa nuko uri umu Nigeria arashaka bagiye gukorera iwabo ayo mafaranga bagiye kuyashora iwabo. Igihugu nka Nigeria gifite ubukungu bwa mbere muri Afurika kikaba gifite abantu bakize batarenze 2%. Ubwo nubwo 2% bw'igihugu cyose uko kingana 90% bose bakaba bari munsi y'umurongo w'ubukene, harimo 8% bo basa nk'abagerageza kubasha kwitunga ariyo bitwa ngo ni abakire. Abakire cyane ari 2%. Harimo Dangote na cement ze na za refinery na n'izindi industries zindi
Dangote wa mbere hakaba harimo n'undi wundi ujya kusanga umwara wese nibuka izina rye yavuze ko visa z'aba Nigeria agiye guhita azihagarika direct zigomba kuba zimaze guhagarara niyo mushinga wa mbere na mbere agomba guheraho guhagarika visa z'abariye kukomeye eh mushinga ukomeye na no mushinga ariko je na ukunze impamvu na ukunze birababaje cyane kuba ushobora gukora muri Afrika ukagera igihe utangiye gutanga akazi gashobora kwishyura amafaranga menshi ugahita wiwe muri ibikorwa byawe ukabijyana ahandi ariko nanone birababaje cyane abaprotesi bo muri Afrika kubuza abashoramari b'abanyafrika gushora mu bihugu byabo icyo kintu nacyo uracyumva uko n'ubundi bajya kugenda rimwe na rimwe usanga bari guhunga politique zibakumira mu gukora ko politike zo muri Afrika zikunda gukumira abantu benshi cyane mu gukora nange ni ibintu namaze kugenda mbona ntago genda agira ibyo nkora ngo mbuzwe ibyo nkora byose ndabikora n'ubu ibindi kubikora nta wabimbujije ariko hari abandi bantu babakiri usanga baragiye muvugana ari nko hanze bite byiza makuru wasazanye imishinga ngo ya muri Afrika gukora imishinga muri Afrika bigubye muri Afrika umutekano ibintu dukora uragoranye kubera iki rero abayobozi benshi bwo muri Afrika bahura makimbirane bahura mu makimbirane ugasanga ibihugu bihura na makimbirane ugasanga igihugu gifite n'ikindi amakimbirane imyaka 30 ikindi igihugu ubwacyo gifite intambara ubwacyo muri cyo imyaka 50 ikindi gifite amakimbirane n'ikindi igenzi cyacyo imyaka 40 so Africa bayobozi bo muri Africa mufite ikihe kibazo ni mudufashe abashoramari bagume hehe muri Africa Donald Trump ryo byanga bikunda giye kubagarura ku mbaraga natana bagarura abandi basigaye ntago bari bubona amaviza yo kugenda kubaho no gukora muri Amerika. Kubera ko tugiye mu mibare, reka tujye mu mibare turebe. Umuntu arakoze ari mu gihugu cy'u Rwanda, reka tuhere ko impamvu y'u Rwanda nuko ni rwo ndimo ndi n'umunyarwanda ntabwo nshobora kubihakana. Urakoze ukoreye mu gihugu cy'u Rwanda, urazamutse ugize miliyari 10. Uri kubyumva? Uzikuye hehe mu gihugu cy'u Rwanda niho wakoraga ugize miliyari 10. Nugize miliyari 10 sifata y'amafaranga yose aho wakagize ngo niba waratangije gukorana n'abantu mukorana bakabageze ku mushahara w'1,500 ugasanga na ku mushahara w'umwaka ageze kuri 6,000,000 ubwo ni $5,000 bitanu ku mwaka kugira ngo tutangire tubare ngo GDP per capita mu Rwanda ni $5,000 cyangwa 4 nkuko nandi babara mu Bushinwa bageze kuri 14 n'ibindi muri Amerika bageze ku 84 ya amafaranga yose yafashe hanagati yo gushinga business hehe muri Amerika hajya kwishyura abari abanyamerika kandi bajya kujya kurya inyungu y'amafaranga twe twavunikiye dukorera ngo bayagire yego ari kintu umva kitababaje se ya hajya abaha abantu gu striking a deal sa a businessman na government bumvikane na government ishyiremo itorere zishyiramo uburyo abantu bagomba gukora imitungo igume hano imirimo ibashe kuboneka ku bantu benshi kuko hano twe turacyafite n'abantu bagikora n'amafaranga make ya twese dukora make bira avugaga nyine by'amafaranga ye nica nikiza natwe niyo tuba turi gukora ndi kuri YouTube naye nica nikiza ariko at least yarushaho kuba abashoramari babaye benshi mu bihugu birabasha koroha cyane kurenza abashoramari benshi gufata amafaranga bakoreye mu cyo gihugu bakajyana kuyashora mu kindi gihugu ntago ari byiza Donald Trump rero byose kuri politique ya Afrika abifite ariko igihugu cy'ambere buhereho ni Nigeria cyo gihugu cy'ambere ari buherewe. None se byabihurira hehe no kuba Nigeria igira ngo abasikamazi benshi, igira abantu benshi bateka amatwi burango babamereye nabi Amerika. Bura n'abasikama benshi basikaminga Amerika ngo naba Nigeria. Ntago bihura n'ibyo bintu by'abasikama. Ahubwo reka tubihuze n'ibintu bya terrorist. Bitera bwoba. Za Boko Haram usahantu ziba ujye uzumve zitwa za Boko Haram. Yego. Zibaye in Nigeria none se nyine Boko Haram muri Amerika yijyanye ahantu byo bitwe navuze ko ibyo bintu by'ibitwe by'iterabwoba cyangwa iyo mitwe cyangwa twodutsiko twiterabwoba cyangwa bahuje ibintu by'iterabwoba Amerika imaze kubisettinga isettinga mu gihugu kirimo amavuta Nigeria ifite amavuta bro iki kintu ntimuzakibagirwa Nigeria ifite amavuta kandi bamaze gushinga refinery kandi refinery iri kurangura ibyo bita crude oil bayikura n'ubundi muri n'ubundi kuba partner bafite corporations in America bafite partnership na America rero Amerika igomba gutuma abantu bose babanza bakaba ari hari nk'abakire ejo bundi gashaka uburyo bakora mu business ariko bari wabo iyo bije ngo American first kubera ko ari politique uriya itashyira imbere
nabe no bakayimushyigikiramo abagira ngo product zose bari bukore buri gihugu gikora ibyacyo buri gihugu nikimara gukora ibintu byacyo ku ruhanda side bashaka uburyo binjira kiriya gihugu mu buryo bwo kugira ngo babashe gukontrola amafaranga y'icyo gihugu gukontrola amafaranga y'icyo gihugu nuko baza kugira imishinga migari baza gukora muri icyo gihugu iyo mishinga igahita iba asset ituma icyo gihugu gishobora kugira icyizere cyo kugakorana nabo bantu ntago bashaka bihisha ashaka baraho bashobora kubarika aho bari buze kubarika ni wabo kurenza ko bari buze kubarika muri Amerika hari abakire benshi nzi icyo kintu wenda niba kiri kumvikana ku buryo ndi kubyumva rero ntago ari ikibazo cy'ubusikama basikama ntago bari benshi cyane kurenza abantu abakire benshi bahari abakire benshi riga bari muri Nigeria ntago ari abasikama Nigeria ni igihugu gikize mutazacyumva gushya igihugu buriya gifite petrol buriya kiba cyakize kandi Nigeria iza ku mwanya wa kabiri mu gucuruza bicukura petrol muri Afurika icya mbere igihe nibuka cyari igihugu cya Libya uyu munsi bwo sinzi niba ari ikihe uyu munsi muri kuno kwezi kwa 11 tariki 10 ntago nibuka icya mbere niba ari ikihe ariko Nigeria ni mwe bihugu bikomeye ariko bifite n'abakene benshi kandi bihugu birimo abakene ubwo bigomba kugera n'abakire uko buriya nta ushobora kuba umukire utaba mu bicerega birimo abakene abakene nibo bantu bambira bagukiza vuba abakene nibo bantu bambira bagira imishinga batabasha gukora bakayikubwira wowe uri umukire ukayikorera wowe akubwira imishinga ukayikora rero nta gihugu kwira ngo ukire ugomba kugira abakene nyine babaze imishinga batekerezaho ukayishyira mu bikorwa ariyo mpamvu nanjye nyine kuko ndi umukene ndi kubwira abantu imishinga baze tuyikore bo bakire baze twicururiza avoka twikoreza mushrooms nyuma nzabereka n'umushinga wo gukora ibipesu ariko tuvuga ngo dufite inkomoko yano turuka amafaranga menshi atagihagarara Donald Trump rero ntago kusubiza bari aba Nigeria bishingiye ku busukama bishingiye ko bashaka kugira ijambo muri kiriya gihugu bamaze kubasubizayo haraba hari abakire babarika n'imirongo barika bashaka n'uburyo bagomba kuzamura iyo mitwe y'iterabwoba ya za Boko Haram n'ibindi babona ukuntu babona uburyo bwo bita power over country bajya n'ingabo zabo za UN kujya kurwanirayo bavuga ko bo bafite uburenganzira bwo kurwanya iterabwoba kubera ko iterabwoba ryabasenyeye amazu yabo yitwa World Trade Center muri 2001 sibyo ra nuko bihagazeho nta gihinduka Donald Trump urumva amakuru tumufiteho uyu munsi arayo andi makuru tuzagenda tumugiraho uzayisanga ari amakuru documented cyangwa ari amakuru nk'uko yayavuze mu kanwa ke tukayabwira abantu nk'uko yavuze kuri abayumva ari amagambo batumva ari amagambo yacu bakakegenda ko twamubeshye kubera ko Donald Trump ugiye nigiye kubwira abantu ngo Donald Trump nubwo ari president w'iki Amerika mu magambo yavuga arahubuka arahubuka cyane kandi ntago twabimubuza ni nabyo byiza kuko bizatuma natwe tubona ukuntu n'abandi bantu basobanukirwa ibyo twagiye tubabwira batigeze bemera ko byari ukuri abantu benshi twabwiye ko igihugu cya Amerika ari igihugu n'uyu munsi turi kuvugana kigendera ku itegeko ry'Ubwongereza barabihakana Donald Trump yarabivuze ariko hari abantu benshi bari kwivugisha ko ngo Donald Trump bitewe n'abayobozi bashya ari gushyiraho bagiye guhangana na Deep State ubona ibyo bintu byashoboka oya kandi amana y'isinjira Donald Trump we ku giti cye ejo bundi ndi kukubwira mu magambo mvuze ntago nshaka kuzamvuga amagambo nk'ayanjye nshaka kuzanya mvuga mu magambo nk'aya Donald Trump rega tukeni nubwo turi kuvugana ntibibagirwe gye ko ndi umusobanuzi yego gende umusobanuzi ntago gende umusesenguze kurenza kuba ndi umusobanuzi nta nubwo mbari no gusesengura mba ndi kuvuga view yuko gye numva ibintu yego abantu ntibame izindi titre zo kuba umusesenguzi nawe gende umusesenguze gye ntanga ikiganiro kuri view yuko numva ibintu bitewe nuko wabimbajije uraza ukambaza ibi nkakubwira ibi ariko emu yanjye ntago ari iyo emu yanjye ni uko ndi umusobanuzi uko nasobanuriye abantu amafilime nako ndi busobanure n'ibivugwa n'abandi bantu mu rurimi abo bantu tutari kumvamo kimwe cyo kimwe nk'uko abintu by'amakuru hari abandi bazabikora hari abasore babiri bagiye kuzakora ibintu by'amakuru bakabicishaho amakuru ajyanye n'isi n'uko isi ihagaze ariko Donald Trump we ku giti cye baravuga ngo agiye kurwanya Deep State n'abantu bari kumbaza ngo amakuru ya Deep State ari hehe ayo makuru bajya kuyabaza umuntu bita Bill Clinton kuko Bill Clinton ni we tuvugana muri Deep State bakajya kuyamubaza bakurikije ijambo ejo bundi yavuze ari gushyigikira Kamala Harris ku kintu cyavuze kuri Palestine na Gaza kintu yavuze kuri Gaza Strip Palestine
akavuga no kuri Israel ikintu we yavuze ari kubyemeza ku myigaragambye abantu babereye muri Amerika sura y'amakuru menshi tugiye kuza tubona hano ku bantu tuba azaje bari ijambo ku ijambo ku magambo we nyirubwite yivugiye ku buryo umuntu atagenda akajya no kureba nyirubwite wayivugiye wa wundi utabashije kwiyumva neza kana yumva n'undi navuze amagambo ku magambo nkuko nyirayo iya yavuze ko amagambo genda yafite menshi Donald Trump yo kugita cyamaze kwiyemerera ko bo bayobowe n'ubwongereza ariko abantu benshi nubwo bari buze kubyumva ntago bari bwumve we abyemera ko bayobowe n'ubwongereza kubera ko gusobanukirwa no kumva n'ibintu bibiri bitandukanye kene twese rigaturumva nange ndumva kumva kumvwa kumvira gusobanukirwa gusobanura ibyo wumvise ukabisobanukirwa nacyo ni ikindi kintu kindi gitandukanye aho kanone kukumva Sero amagambo ku magambo Donald Trump mu ijambo rya mbere yavuze ejo bundi kubera ko arahubuka ibyo twavuze twebwe mbere cyane tukuvuga ko ubwongereza buyoboye igihugu cy'America yarabivuze yarabyivugira nabyemera neza cyane yemera ko ubwongereza bwo buyoboye America kubera ko arahubuka yiyemereye neza mu magambo ye muri speech yavuze kera mu magambo ye ya speech yavuze mbere yemera ko Japan ari intwaro bo bakoze Donald Trump yemera ko Japan ari money making machine hari abantu bari kumbwira ngo ejo bundi navuze kuri product yitwa iriya product ikora indege z'abanyamerika y'abafaransa Boeing muri Wikipedia yanditse ko ari umugabo w'umunyamerika yanahembwe muri Amerika muri 1960 igihe 1963 twagiye iyo company yaremewe birasaba ko basubira muri Wikipedia nayo bakajya kureba uruganda rwitwa Toyota na Lexus rwarakozwe nande rukari rwabande cyo kimwe nuko Wikipedia igitaba ibahereza amakuru kabwira ngo uruganda bwo ni gugo ndi kuvuga n'urw'aba Japan bameze gutya na gutya ariko Donald Trump magambo yarabyivugiye yavuga ko ari ni igihugu cyabo bakoze kimeze nka mashini ikora amafaranga Japan so urumva rero ibyo bari kutwereka ku ishusho gutyo ko tugomba kubibona nibyo bitandukanye nibyo bari kuhishana imbere yabo kuri iki kiganza naberetse aho inyuma n'iryo uri kuhareba kuko n'iryo nyiri iki kiganza ninagihindura gutya nka kiberekana n'iryo uri kureba imirongo ikase kuri iki kiganza kuko n'iryo nyiracyo bitandukanye nibyo bari buze kutubwira Donald Trump rero ntago twamuvuga story nyinshi cyane reka story za Donald Trump tutari tuzivuga ziri documented ariko gusa abanyafurika murarye muri menge muzi ko Donald Trump abantu bambira atazigira yorohera abanyafurika turimo kubera ko atazatworohera rero natwe sasa reka tumwereka gasuzuguro tumwereka ko abanyafurika tutamukeneye twe twigire let us fight to strive reka twirwaneho twebwe twigire nk'abanyafurika dufite ibintu byinshi bari abatipe bakeneye iyo bagiye kuvuga ngo dukore ikintu kitwa trade ugasanga bo bari gutrading ariko twe nta kintu dufite turi gutrading nabo ni ikintu kibi cyane kandi twe dufite byinshi twa trading nabereka manu twe twari ko tugira ama fresh fish twe tugira amafi akiro originale bari aba bashaka kubera ko ifi zacu ziba ziri organic ifi zabo ziba zarerewe muri pond pond ni biriya byuzi bya biriya byuzi biriya byuzi biremano usanga ifi yarariye ibintu bayigaburiye gusa by'ibigori n'ibindi bara branda n'ibindi biri mixed turumvikana twibwanu bakaba bashobora kuba babona ifi yariye umunyorogoto ifi yariye urubobi ifi yariye ubwatsi bwo ku nkombe ifi yariye agasenyi ifi yariye yariye isayo isutwe eh zikumvye kintu noneho isi ya ifi yari ya mahurungure yaba ihene cyangwa intuza twebwe tuba dukifite ibintu biri kiro organic we have many product we can sell we can do an exchange to them ibaze ko twebwe nk'imigina dukora hano y'ibihumyo muri Afrika ibwaye bari organic kubera ko ikorwa mu biti kandike kumena ibanga ry'akazi ariko barabikunda ndabizi na business nini turaza gutumira abantu tumaze kwabona benshi tuzakora groupe ejo bundi abenshi bagiye bandika none twicare tuganire turebe nk'abanyafurika ni gute twahuza ubushobozi buke tukabyazamo ikintu kinini Donald Trump rero ko ari kudutekereza kudufata natwe tugomba gutekereza gufata imyanzuro ku bandi bantu bose bizwa ko dukorana niba byitwa ngo ni tugiye gukora striking a deal cyangwa leta zacu zakoze deal nabo bantu natwe usanga dufite ibyo tugomba kubacuruza pano uvuga ngo bafite ibyo baduhereza gusa tugara tugura bagatavuga ngo twe turi gukora ngo trade an exchange of trades
ivuga ngo nuko bagihari cyo wampaye nanye nkaguha ikindi kubera iteka uzana kabari giye horugura birabaje cyane kuba abanyafrika tugura kugeza naho umunyafrika imana yahaye ibintu byose ushaka kubona ukabona giye mu bushinwe umwana w'umukobwa mwiza ngo akagura ibibuno abashinwe nibo bantu mbere ku isi batagira ikibuno bakadukorera ibibuno ngo byitwe byo kugura maze icyo kiruke ni nase nabonye abanyarwanda benshi se bari kujya gukoresha ibibuno nese barajya kubikoresha kandi basanzwe babifite ngo sumva nk'ibyo ubundi yo ni business yo kusaba umuntu arimo arabyiratana arimo aravatirwa ngiye ikibuno cyanjye ahwe gakino kiganiro tube tugira tugana ku musozo wera niba rakomeje kuri icyo kintu hari umugore uzwi mu Rwanda amwita Naomi fite umugabo we n'umugabo we bonamushyigikiye ku ma TikTok barati ikibuno n'umuntu aramaze iminsi yibarutse ariko yasajya gukoresha ikibuno umugabo yaramushyigikiye yo gukoresha ikibuno ariko nyamba na kuri social media abona kuri platform zitandukanye arimo avuga ati ikibuno cya ndi proud urumva ngo yifuza kugira ikibuno ariko ukabona arimo arabifiringa byanabayeho no ku muntu bita Marina mu minsi yashize nawe yarari Nigeria avuga ko ngo yaragiye mu gihugu cya gihugu yaragiyemo nabo nyibuka neza ariko yarari muri Nigeria avuga ko yafashwe ngo nakano ka malaria ariko miss ishize cyangwa se mu mashusho agenda agaragara agaragaza arimo arata ikibuno nawe arimo yerekana ikibuno akabona ko ni n'ubutumwa bari gutanga kuko icyo kintu yarakigize kandi mbere ntabwo ari bwo ariko yari ameze ukibaza uyu muntu agiye gukoresha ikibuno cyangwa agiye gukoresha imiterere bibaho abastari benshi bakora imiterere bakibagisha iriya myumvire yo imeze gute pike cyangwa umuntu atekereza ku buzima bwe cyangwa uko bikora ahagararaho ngaho iyo ni social media abantu bakora ibyo kugira ngo bashe kunyura abandi baraza kubareba ni social media ntabwo babikora kubera ko babikunze babikora kuko bashaka kubiratira abandi social media urumva abantu munsi mu kibazo barwara n'ibintu bya social parasite uryamo usanga uri kurota social media izo mbuga nkoranyambaga usanga uri kuzirota ibyo rero bose babikora hari ahantu hambere ku isi hari abakobwa bagira ibibuno binini muri Afrika kwisiyose hano hambere kwise bakobwa bagira ibintu byinshi binini usanga bafite ama hips n'ibindi n'abanyafrika ariko ibaze ko abanyafrika bifata bakagura ibibuno by'ibiponchi cyangwa ibyo by'ibyongerano bakabigura kubera iki babigura rero sasa kacyo n'ikintu cyagikore muri documentaire ntago abantu babyo ukora y'iminota wenda duhe review yawe oya review yanjye kwibwira abantu bitari documentary ntago bari bubyumve impamvu ituma babikora navuze ngo ni social media bo ntago babikora kuko babikunze babikora kubera ko bashaka kubiratira bari buze kubareba kuko baramutse babikunze ntago yaza kubigaragaza kuri social media ngo azana bivuga nabirate oya nukubwira abantu tugiye nukuba umuntu yarabagaho abana ni ipfunwe ryo kumva ko hari ikintu runaka adafite cyagiye kibonye gataza kukiratira abandi yego wakaza kukirata nk'ikintu cy'agatangaza ariko ukabanza ukareba ngo akazi kacyo ubundi nakahe ko akazi kacyo ubundi nakahe icyo kintu je kuratira abandi bantu ko ugifite buryo Imana yagikoze ni ikintu gisora west niho haca umwanda umanuka sinzi ko ari ikintu umva ko waza kuratira abandi bantu ngo waragikoze kandi inzira yacyo icamo nta kintu cy'umugisha gicamo hacamo umwanda n'ubundi ibintu umubiri wose waba umaze kudigestinga wamaze kurambirwa it passing through there ariko noneho mindset iri inyuma y'ibyo bintu kugira ngo abantu babyumve ko babikeneye it have to be documented kakino kiganiro tukirangiriza aha ngaha Kenny ndumva icyo kintu ari ukuntu numva gise kinkora ahantu sanga dufite ikibazo nyine n'ubwo nanjye narinzanye ubwa story ariko nyine nokubereka ko abanyafrika twe twagezwe abakonsomateri ikintu cyose buryo twe ntago tugiye icyo ducuruza kugeza naho tugura ibintu twe tunafite biri karemano numwe muri twe bwafite ipfunwe ry'uko ibyo natabibonye ntanareba abandi bantu barenga miliyari imwe na miliyoni magana neza abashinwa batabifite cyangwa abahinde burya nabyo nabo ntabyo bagira bageze hafi miliyari bombi n'abashinwa bageze hafi muri miliyari eshatu z'abaturage ntabyo bagira ibyo bintu nawe uzabona abahinde benshi bakunda kwifotora mu maso bagaragara mu maso hejuru bagira surire nziza gasura mu gatuza hanini ariko hasi nta kintu buriya kiba kiri inyuma ubwo napfunwe nabwo bibatera uyo bo bamaze kwisobanukirwa ntabwo bafite icyo baratira abandi bantu niyo mpamvu bo babidukorera twebwe tukabigura kuko twebwe dufite ipfunwe ryo kuba tutabifite kuko bo bazi icyo bikora ko it passing the waste ni ahantu nyine umwanda uba uri buce nta kintu n'izi kindi kintu bimara ni iki
nubwo abigira binini cyane ubundi bizakora iki bizaza bigira abana naba miss bigihugu aba bari kubirata rakibaza nyine kubera social media miss bigihugu ajya kugira mindset nyine mindset ni kubera reka ibyo bintu mushaka kuburyo mbikora documented urumva guhera ku wa kabiri turasohora ama documentaire niyo ataba ni na documented cyane 100% as a documentary let it be a talk documented ibari documented yaganiriweho yego ibashe kugira slide a slide picture murakoze cyane no kuri pick official ntago twavuze byinshi cyane ariko bike bihari bisa nkaho bijya bihagije byinshi birenzeho tuyenda turushaho kubiganira tugiye kuba duhari kenshi cyane mwibuka ko Dream TV hari pick official utuntu n'utundi nabwiye ko y3 akadomureba akadomurana na wa ni website nayo maze kujyaho hari filme nakoze ziri kuri The Light of Africa ni filme 3 ariko ntagarezo gusa rero n'izina nagiye nkora nuko ari filme nabonye sa nkari nziza ukuntu umva ko nyina abantu b'inshuti zanjye nabwira bakazireba YouTube zigiye kuba nyinshi imani tubabarire tuzagira imbaraga yo gukora iyo dushaka gukora murakoze nshimiye cyane pike ufata umwanya ukarebigana bica kuri pick official kabo dushyigikira umva ko tugushimiye hano sobere mu bice bitandukanye ja blessio ubu turi mwisi ishingiye ku kinyoma aho udashobora kumenya ukuri ndetse n'amabeshyo ibaza uramutse usanze ibyoze mu ishuri hafi ya byose byara amabeshyo ibaza uramutse usanze ababyeyi bawe ibyo bakwigisha ndetse n'abo bari barigishwe kuva kera na rindi hafi ya byose byara amabeshyo ibaza uramutse usanze imyizerere yawe cyangwa icyo twita kamere muntu gishingiye ku binyoma turi mwisi aho dutekereza ibyo twatekerejwe gutekereza tudashobora kwigobotora ibaza uramutse usanze nanjye ubwanjye uri kukubwira ibi ndimo ndakubeshya koresha inyurabwenge yawe ubashe kwisobanukira ukuri ndetse n'ikiri amabeshyo ikiremwa muntu cyarahindutse ku buryo bwacu isigaye itera ubwoba bagenzi bacu ndetse nacyo ubwacyo gitera ubwoba turi mu isi abantu basigaye bakangisha abandi ibyorezo birimano aribyo bita man made virus urakaza neza mu isi y'icugwa ry'imigambi y'ubuhemu urakaza mu isi ishingiro ry'amabeshyo aho ikinyoma kibuzwe kenshi gihinduka ukuri aho turi mu isi udashobora gutandukanya umugore ndetse n'umugabo kuko bose bahinduye imiterere intambara mpimbano zishingiye ku nyungu z'abake zikagwamo benshi byinshi dufite ishingiro mu kwizera hafi ya byose nta na kimwe kiri ukuri kibamo urakaza neza ku murongo mugari wa Peak Production kuri Peak Official.